Twongeye kubahereza ikaze mwese mukurikira mukanumva ibiganiro bya UR Update TV. Ngira ngo nk'uko mubibonanye tuzanye amakuru mashyashya areba mwe mwese mwasabye cyangwa se mwapurayinze ko mwazifashishwa muri rya barura ry'irangamuntu koranabuhanga abaturage rizatangira ejo bundi. Rwose byageze kuko ngira ngo uko mubibona bamaze kuba basohora itangazo ribahamagarira mwe mwese kujya gukora ibizamini ndetse n'ahantu bizakorerwa. Ngira ngo rero nk'uko mubibona, nyuma y'uko basohoye itangazo basaba uturere gushaka amasare azifashishwa mu gukoresherezamo ibyo bizamini, ngira ngo uyu munsi nibwo basohoye n'ingengabihe y'amatariki muri buri karere, aho buri karere kagiye gasohora amatangazo n'amatariki bazakoreraho ibizamini. Ngira ngo rero igisabwa ku mukandida uwo ari we wese wamaze kuba yakiyandikisha ni ukuzitwaza ibyangombwa basabye. Ngira ngo murabibona ni uko buri mukandida asabwa kuzaza yitwaje laptop na smartphone nk'uko babibasabye. Ngira ngo barabizi, kopi y'irangamuntu cyangwa pasiporo na kopi ya diplome iri hard. Ngira ngo barabibabwiye cyane, iri tangazo rirabisesengura neza cyane, ariko nyine ibikubiyemo ni ibyo. Hano bari bari gusaba amasare, ayo masare yarabonetse rero, bityo uturere tukaba twatangiye kuba twasohora amatariki n'aho ibizamini bizagenda bikorerwa. Nk'urugero turebye nko mu karere ka Rulindo, reka turebe mu karere ka Rulindo, ni urugero mu karere ka Rulindo ngira ngo murabibona yuko itangazo ryo gukora ikizamini ngiro, amatariki n'ahantu bizakorerwa ngibi rwose neza cyane. Ku itariki 9 z'ukwa 7 imirenge izakorerwamo ikizamini ngira ngo murayibona: Base, Kisaro. Umubare w'abakandida ni 115. Ikizamini kizabera kuri GS Ngarama. Ubwo aba ni abakandida baturuka he muri iyi mirenge bavuze haruguru bazakora mu karere ka Rulindo ku itariki 9. Aha ngaha bose ngira ngo bose bakomeje kwibutsa bya bintu n'ubundi muri rya tangazo riba ryasohotse rivuga laptop, kuza witwaje smartphone kugira ngo nk'uko bababwiye ni uguhita bashyiramo system muzakoresha, kopi y'irangamuntu na diplome. Na buri karere mugende mucekinge, abenshi bashobora no kuba babaha email, gusa aya makuru yarayo ni uko kuva ku itariki 9 ubwo n'ejo z'ukwa 7 ibizamini biratangira, kandi tubifurije amahirwe masa. Mukomeze mukore subscribe kuri iyi channel, kandi aho mudasobanukiwe mubyandike muri comment, turahita tubasubiza byihuse cyane. Murakoze.